witwa ndi eh nitwa ndi kuri rwa Theogene kuri iki ndi umushoferi muri rusange yero muhari eh hanyuma dusanzana kavuyo byatewe niki ibibazo musanza ngaha byari umutekano muke hagati y'abashoferi n'abakozi ba Jali biterwa niki eh nokuvuga ngo hari ibiciro byasohotse muri leta ubwo ni abashusho byabijyanye na parikingi abashoferi muri rusange bari bigumwe baravuga tese ko mutwicuza sengisa kandi ibyo biciro leta yarabigabanyije ubwo niyo mpamvu mwabonye ubuyobozi gusa hari hasanye n'abaye akabazo ariko nta kibazo cyahabaye kijyanye n'urugomo nari musanze mwishyura ngaya subundi ku munsi eh yari sengisa eh ariko eh ariko hari ni 2500 2900 ariko leta yashyize igiciro cya 1500 nizo mbapuro twa twazanye ariko ubuyobozi butubwiye yuko ngo hari ubuyobozi bwa Jali batubwiye yuko ngo ibyo biciro bireba gare za leta ariko ngo gare zikora ku giti cyazo bo bafite ibindi biciro bwite byihariye ari byo bari batuzaniye ubwo rero batubwiye yuko ejo baragiye ariko ejo hari inama saa 5 nibyo dutegereje dutanga ibyifuzo byacu turebe icyo badufashe biratubangamiye cyane kubera ko iyo urebye kuri bipapuro leta yasohoye kubijyanye na minibisi hari ibiciro bigenwa na mafaranga 1000 ku munsi ariko wewe urebye 2900 bishyuza na amafaranga menshi ubwo urebye wasanga barimo barabangamira ikijyanye n'abashoferi kandi itegeko ni ministeri yarisohoye nta mu byo batwereka rero nta hantu hagaragaza yuko bo ku giti cyabo ngabantu bikorera ngo bo ministeri kitigeze kiraho udukubo ngo batwereke ngo bo kuri gare zikorera bazajya bishyura amafaranga twebwe turasaba ubuyobozi ko iri tegeko ryasohotse rya 500 ku munsi ryubahirizwa nitwa Ntezirizaza Emmanuel ndi umushoferi muri izi modoka twegerane ni ukuvuga ngo ku itariki 5 hasohotse itegeko rivuga ko parikingi igomba kwishyurwa amafaranga 500 ariko twe nk'abantu tuzaza twishyura 3000 duhamagara ubuyobozi budukuriye ahubwo none ku itegeko ryasohotse rya 500 mukamuri kukitwishyuza 3 ngo ibyo ngibyo ntabwo mwewe ribareba kandi ku gipapuro handitseho ko minibisi ifite imyaka 18 igomba kwishyura amafaranga 500 ku munsi kwa steri ikishinote y'igihumbi kugeza kuri bisi byose birahari muri kino gipapuro uyu mugenzi wanjye yabashije kubereka icyo twababwira ko impamvu bitubarizwa ari impamvu ntabwo bayidusobanurira ahubwo twe twasabaga ubuvugizi kugira ngo turenganurwe niba ayo mafaranga nyakubahwa perezida wa repubulika yaravuze ngo n'abaminisitiri bakarisinyaho ko ari ayo 500 bashingira kuki batwishyuza ibyo 3 bya buri munsi itegeko rya parikingi ari amafaranga 500 ni ukuvuga ngo rero twasabye abayobozi batuyobora kuduhamagara ubuyobozi bukuru bwaje ubuyobozi bukuru kuko bwaje rero bwaje budusobanurira neza ariko noneho ikibabaje kiradutangaza ni uko hajemo bamwe baje bakoresha ingufu ari no kurwana bari gukubita abashoferi turabafatanya bikorwa ntabwo turaho gukubitwa imodoka zimwe bazikuyemo bateri izindi bazica n'inzugi n'ibirahure bimwe birameneka turabangamiwe cyane tugasaba kurenganurwa kuko ubu ngubu haramutse habaye n'intambara hano mu bayobozi batuyoboye bari hano byaba biteye ikibazo kandi aribo bashinzwe kudukemurira ikibazo aho bakagiyemo rero nibo bari kugiteza gufata hari uwo bita Eric wa Jali umukozi wa Jali ari hano baratubangamiye niba itegeko rivuga 500 ayo 500 ntabwo twanze kuyishyura turanayemera noneho be gushwanyaguza imodoka y'umuntu yaguze imodoka kugira ngo abashe gutunga umuryango we yiteze imbere
agere nabandi ateze imbere ariko birababaje kugufata urumushoferi twabagenzi 18 leta yarabwihereye uruhushya rwo kubatwara umuntu aza kunigire kuri vora imbere y'abagenzi ese wa mugenzi azaguha gaciro ashingiye kuki bakunigiye kuri vora kandi bashinzwe kukuyobora umurongo ngenderwaho bakawuguha ukawugenderaho ibyo mwe mwabifashe nk'iki ibyo bintu mwakore n'abakozi baje mwabifashe niho hoterwa twe twabifashe nk'iho hoterwa nakarengane twabifashe nk'akarengane niho hoterwa nakarengane urasaba iki umuntu icyo dusaba rero twe turasaba kurenganurwa turabasaba ubuvugizi itegeko ririho ryubahirizwe ayo 500 tujye tuyatanga n'umutima mwiza kuko n'ubundi bitatu twabitanga n'umutima mwiza niba ari irategeko rero ryaje ari ikinyoma ntabwo tubizi niba ari ukuri ntabwo tubizi nabyo urakoze cyane nanjye nitwa Muhizi Rashid nanjye nari ntwaye imodoka yambaye 890 eri kirenge nanjye ngeze ahangaha abo bakozi baje ari kabisa bahirwano n'inzugi za cisara biri kugaragana na parise n'akazi kapfuye kandi twe niba turi inama kabari abashumba bagomba kutiyobora neza ko nabwo itunguragiye wariyobozi inkoni inzugara zacitse cyakora umuyobozi wa Jali avuze ko agiye kurukoresha umuyobozi mukuru avuze ko agiye kurukoresha n'abagenzi nayo mfitemo mvanye igisenyo bakama amafaranga yabyo kuko nahohotewe cyane imodoka ni yawe mfite boss uraverisase ndaverisa amagambo uyu munsi naverisa ko akazi kapfuye vuye igisenyi nishuje 1200 kugera nganda nkwe sasa 1100 nize ngaruka byakugize wowe n'umuryango wawe ingaruka byangize ngiye mfite abana batandatu n'umugore kandi ndaverisa 1300 boss yayantumye nanubwahari namuhamagara avuga ngo ninirwarize modoka ari bayiciye inzugi abagenzi nayo ngejanga ndishyuze ibi mu Rwanda aravuza na inzira karengane zarenganye kera muzigabanyiriza amafaranga abayobozi ba Jali batereka uyu munsi nageze hano bapakuruje abantu bavamo bose barigendera nibanyishyura kugeza isaha ntago ndapakira ntanubwo ndapakira kuko banze kupakira ngo nishyure 3000 bya buri munsi sinzi hano imodoka ndayishyira niyo ndataha nkigendera ese ku mundi harimo abavuga ngo mwasaga nk'abakorera Jali ibyo bintu ubundi umuntu utabizi mwe mubifata gute twebwe ubundi nk'ubu ufite ibyangombwa by'imodoka asirasi kontorori otorizasiyo byose hano birahari nta na kimwe mbuze ku modoka ariko ayo mafaranga batubaze 1500 bya buri kwezi ntago tuzi ibyari byo tubiha abakozi bajashye na bitatu bya buri munsi ibyo rero byose nibyo byaduteje igihombo tujya mu madeni kubera jashye uwabara 1500 bya buri kwezi nibyo bitatu bya buri munsi yakumva ko mutanga 1800 ku munsi mubiha Jali mwebwe urumva ndabona yuko iri tegeko mwarariprintinze ryasutse ku itariki 5 ndikuye gukarere ka Rutsiro nibo bagiye pirime bararimo itariki 5 z'ukwezi kwa 12 ubundi mwari mwaryakiriye mute mwebwe nk'abantu basanzwe mukora taxi twebwe bitewe n'igihombo twahuraga nacyo kubera ayo mafaranga y'umurengera tukimara kubona iri tangazo twarishimye cyane turavugane rwose ababyeyi bayoboye igihugu baturebeye akarengane kacu bakaba batugabanyirije aya mafaranga imana izabahozeho kandi bazagumye batuyobore neza twe twabyishimiye twese aba ni abashoferi aba ni banyiri imodoka ibyo bintu twabyashyiye neza cyane ariko ubu dufite inimba ku mutima imitima yacu yabaye amabuye kubera bakomye kudukorogoshora batwakaye amafaranga y'umurengera kandi barayatugabanyirije abagiye nabasaba muri rumwe za rubanda mudufashe dukorera ubuvugizi aya mafaranga nyakubahwa perezida wa repubulika yashyizeho abari tujya twishyura abariho mujya muri iki yego ese ubundi iyo umuntu avuze itegeko ryarasohotse ariko Jali nayo yo iza kubaka 3000 kandi mu itegeko bavuga 500 izi babwira gute bo batubwiye ngo ngari amafaranga ngari aba bakorera muri Kigali abo mu ntara ngo tuzakomeza ibisanzwe itegeko hano ribivuga itegeko hano rirasobanuye muri fotolines rinyura kuri televiziyo bose barirebe ubwo icyo bivuze nuko Jaliyo hari aho yagize nk'akarima kayo kubera ko niba ariho bakura umushahara nta urumva banze kuva ku izina ubusa abana baba barabaho bate nimba imodoka yawe iparitse warafashe n'inguzanyo ya banki hanyu zishyura iki rwose wambariza bari abakozi ba Jali navuye mu rugo saa 9 mbyuka kare nje gushaka amafaranga
yo kwishyura inguzanyo no kugira ngo ushyire abana mu ishuri. Umunsi dore aho ugeze nta kintu unkoze. Sinzi niba n'ejo hari icyo nzakora. Genda ngira ngo ahubwo mufashe mu ndangira inzira nanyuramo zo kubaza ingorane nahuye nazo uyu munsi. Murakoze cyane. Uratangira kutubwira amazina yawe n'akazi ukora. Nitwa Nizayimana Bosco. Nanjye nkaba nuruka mu karere ka Rutsiro. Aba nunze imodoka ya minibisi. Ubwo ngubwo ikibazo ufite. Ikibazo ufite ni ibintu byasohotse by'itegeko tubona mu buryo tugomba kwishyura amafaranga y'umusoro. Twe hakaba hari abantu batwishyuza y'imirengera twe tutazi impamvu. Iyo bibajije buba nk'umunyacyaha imbere yabo. Abenshi bakubwira ko ari ibintu ngo byafotowe n'umuntu usanzwe ashyira ku rubuga ngo ari ugusebanya kugira ngo dukunde tujye dushwana nabo. Iteka rya perezida wa repubulika baryita yuko ari ugusebanya. Twe batwereka ko ari ugusebanya ngo n'umuntu wabifotoye abishyira ku rubuga. Ntabwo bavuga ko ari ugusebanya. Njyewe uwabimbwiye nuwo bita Jemusi n'uyu yabimbwiriyeho aradusigana ku mafaranga ibihumbi bitandatu. Ni umukozi wa Jali. Nazanye imodoka hano iharara iminsi ibiri nabuze abagenzi bankubita amatike abiri y'ibihumbi bitandatu. Ndababwira ati njyewe ntago nyishyura kubera ko ntakoze. Icyo gihe abantu bari bafite be bagiye kubankuzamo ku gahato ndemera ndaheba ndayabaha mbasha kugenda. Ubwo ngubwo ikindi ku kwezi hari amafaranga bajya batwishyuza igihe itanu. Hari imodoka ziyishyura, hari n'izitayishyura ibihumbi ijana na mirongo itanu. Hari imodoka zijya ziyishyura mu makuru umuntu akurikirana akamenya, hari n'izitayishyura. Narabajije se gute ngende ishyura ibihumbi ijana na mirongo itanu ku kwezi, hakaba hari indi modoka itayishyura bitewe n'iki? Nizuzi ni zingahe? Ndavuga ati ngenzi nyinshi. Barangije bo baravuga ati imodoka idasora ibihumbi ijana na mirongo itanu ifite impamvu. Ndavuga ko zose ari tagisi. Izo mpamvu zirahari, zirahari, barahari benshi. Nuko amapurake ntari kuyamenya mu mutwe, ariko zirahari nyinshi nyinshi nyinshi. Nuvuga ngo nko mu modoka zituruka aha, nzi modoka zisora ibihumbi ijana na mirongo itanu ku kwezi ari eshatu, kandi izindi harimo izo bahereza ibihumbi mirongo irindwi na bitanu. Mbega buri wese, mbega bamusoresha bakurikije uko bashaka, menya nuko bamubona hari igihagararo, niko nabivuga. Ibyo byose iyo ubivuze wewe ngo nta burenganzira ufite bwo kubivuga. Ubwo ngubwo nanone ikindi twe tukareba tukavuga ati ibingibi ntitwabivamo. Njyewe imodoka nyimaranye imyaka ine, buri kwezi niko nishyura ibihumbi ijana na mirongo itanu n'ibihumbi bitatu bya buri munsi. Uyu munsi nibwo nateranyije ayo mafaranga asanga amaze gutanga miliyoni cumi n'imwe na magana atanu n'ibindi bicari inyuma, ariko ntari kubyibuka. Ariko naho hari ibyo imodoka yakugejejeho? Yabingejejeho gute se ko ushaka nayipina ukayabura? N'ubu njye kwa ayo mafaranga imodoka nayiguze fashe keredi, n'ubu sindarangiza kuyishyura kubera ibibazo umuntu agenda ahura nabyo. Ni ukuvuga ngo nk'ayo mafaranga miliyoni cumi n'imwe na magana atanu n'andi nyuma, uri umuntu ukora ibintu bikwiye nk'uko abandi babikora, nawe ntiwabura ikintu wakabonye. Mu iyo myaka nk'ine se wambaza n'ibihumbi ijana nkabibona hejuru y'uko n'ubundi bufite abukorera bikitwa ngo urakora ufite abukorera. Abukorera ni bande? Abukorera ni aba baje ari nyine. Ese ko amafaranga uyabona ubahereza yose bakayatwara, wavuga ngo nta modoka urazana uyitera aha ngaho upakire ikindi warenzaho ni iki? Ubwo rero iyo ubonye uhebye uravuga ati reka noneho nyambahereza iyo bari kunyaka nisagura n'igihumbi nanjye nkuri icyo ngicyo. Nk'uko ukuntu tubayeho. Ese no Jali iruta leta nimba leta ishyira amategeko? Twe ni ukuvuga ngo imyanzuro nyirizina Jali iruta irusha leta ishyiraho amategeko? Twebwe mbere twari turi mu gifurifuri tutaramenya ibyo ari byo, aho twaboneye iri tegeko buri wese ubasha kuba yatekereza niho twabashije kugira icyo tuvuga. Tuvuze buri wese atwereka ko ari ibihuha. Niyo mpamvu rero natwe twiyambaza ubuyobozi buriho buhe bwadufasha tumenye ibyo ari byo. Turafasha abaturenganure kubera ko itegeko rigaragara ko ryasohotse ko ari itegeko abitwa ko ari abayobozi ba Jali twe batubwira ko ari ibihuha. Ibyo bintu tugira ngo dusobanukirwe tugumye dupfiremo dukore bijyanira, cyangwa se niba ari itegeko ryasohotse koko turenganurwe kwa ko hari byinshi tutashoboye kumenya. Njyewe icyo kintu nawe ugafite ikibazo. Tubwire n'inshingano mufite n'urwego muhagarariye. Banyita Rwamurangwa Fred, nkaba ndi umukozi wa Jali real estate, ndi deputy MD. Hanyuma
kanya hari abashoferi bari karama ikibazo cyo kuba ari kwishyura imisoro y'umurengera bakanashingira ku iteka risohotse kuba ryo kuba bagomba kwishyura amafaranga 500 ariko mwebwe mukabishyura ibihumbi bitatu bakabishyuza bitatu ndetse mukabishyuza n'andi arenzeho bagaragaza murabivuga iki kari mwebwe batunga urutoki navuga ko ibyo bintu atari byo babyitiranya twebwe kubishyuza menshi ntabwo ari kubishyuza menshi natwe dushingira ku mategeko cyangwa ku mabwiriza yashyizweho n'urwego ngengamikorere rura yuko gare cyangwa amagare ari mu cyerekezo kimwe imodoka zikorera muri icyo cyerekezo imodoka igomba kujya muri gare zirenze eshatu cyangwa enye ariko igasora rimwe bivuze ko imodoka igomba kujya muri izo gare igomba kwishyura amafaranga atarenze 15,500 ku munsi bivuze ki rero nabwo ayo mafaranga twigeze tuyarenza ahubwo twarayagabanyije twebwe twarayagabanyije kuko usanga wenda yishyura nk'ibihumbi birindwi by'akaba 15,500 ikindi nongera kuri ibyo nuko ayo mafaranga bishyura wenda abashoferi bavuga ntabwo ayo mafaranga ubundi ari ayabo ni amafaranga yagenwe n'urwego ngengamikorere rura iyagendera ku mugenzi ayo mafaranga bishyura ni amafaranga yajyanwe ashyirwa ku giciro cy'umugenzi none ko iteka rya perezida rigaragaza ko bagomba kwishyura amafaranga 500 mwebwe mukamubishyuza arenzeho ntabwo mwaba muri kuvuguruza iryo teka ntabwo twarivuguruza nta nubwo turivuguruza ahubwo kuvuga ngo turivuguruza ntabwo twarivuguruza ahubwo za gare zishyurwa bitewe n'uko zagenywe cyangwa ku murongo umwe iyo gare ishobora kuba ari imwe umuntu akaza akayijyamo ariko bivuze ngo ubundi ayo mafaranga iyo umuntu aje akajya muri iyo gare ashobora kuyishyura kabiri cyangwa akayishyura gatatu ariko ko twebwe ayo mafaranga yagenwe bikurikije icyerekezo cya za gare zose kandi n'abo bantu twishyuza mu mafaranga ni abantu baba bafite uburenganzira niyo yava akajya i Kigali niyo yava akajya Nyagatare cyangwa n'ahandi nta kindi kintu yishyuzwa nayo yishyuzwa ku munsi umwe kubera icyo umunsi muri mu karere ka Rubavu umunsi yari impamvu kuri uyu munsi turi mu karere ka Rubavu twaje bitewe n'uko hari abantu nabo ubwabo basaga nk'abatabisobanukiwe neza impamvu twishyuza mu mafaranga biba ngombwa rero twumvise ko batabisobanukiwe biba ngombwa ko tuza nk'abayobozi kugira ngo tubibasobanurire bumve impamvu tuyishyuza bumve n'abatabizi babimenye neza kuko ibyo dukora ntabwo tuyabishyuza gusa ko tubahohoteye ahubwo ni ibyagenwe ku cyerekezo cy'aya magare yose ku muntu ushobora kuyajyamo kandi akayajyamo nta kindi abajijwe hanyuma kuki mutabishyuza 500 mukabishyuza bitatu ibyo bitatu tubishyuza niba bikubiyemo icyo giciro cyose cyagenwe ku munsi kuri gare zose ku cyerekezo wavuga yuko hari ikintu mwamugarutse muvuga ngo na mwebwe mwaragabanyije ku 15,500 ariko uwafata bya 150,000 bacibwa buri kwezi na bitatu bataha buri munsi yakumva ari 8,000 umushoferi cyangwa imodoka yishyura ku munsi ayo mafaranga ibyo 8,000 ku munsi niyo mwavugaga yashyizweho na rura hashyizweho 15,500 ariko kuba ari 8 nabyo ubwabyumva ko hari icyagabanutse murakoze bashyizemo imiyaga cyane rwose ku banyamuryango bashyizemo imiyaga